daimoni ava mu izina rya Yesu nta mu daimoni uvana mundi yego kubera ko nabwa bibwitera ubwa muterwa n'undi bwana yego ibwa bibwitera ubwa bugiye gucaga mu kabiri rero bita hasi iyo umwuka w'Imana manutse akamanukira hano ha byanga byakunda ufite daimoni araranuka yagera nuka gutikura hasi byo ni ibintu bisanzwe yego none abantu rero bajya gucisha hari ikintu bita kinimacho giswahili nabwo kugerwa nzu ukuntu bakita kita kinimacho vinimacho nabantu bakuri ibintu bisa nkaho wabonye neza none yazi kubitangaza kubera ko yamaze kubavanamo ubumana yamaze gusa nkubayobya yamaze gufata nabwo ngo ibyo kwigisha umuntu wazo ukamenya uwo ari we rero we arabanza akabavanamo uwo abo muri bo akabashyiramo icyo ashaka ko mubake ari cyo vinimacho cyangwa se mazinga wumwe yakigukubitamo ukabona kimwe kirahagurutse kandi kidahari yego wabonye neza akagiye kubitamo akajya kubona ukuntu umuntu ukurugusubiyemo ko ariko aracize kandi kudahari kuvuga ngo yamaze yabavanye mu mana abavanamo umuntu abashyira mu ibye abakubitamo feyi buri wese murabona ko ariyo kandi atari byo mu byukuri muri bakunzi b'Imana rahari TV kandi bakunzi b'ijambo ry'Imana turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo amahoro y'Imana nabane namwe aho muherereye hose abari mu Rwanda abari hanze y'u Rwanda mwese turavuze duti amahoro y'Imana nabane namwe hanyuma nkuko mubibona imbere yacu kuri kamera hari umukozi w'Imana umusaza w'inararibonye mu buryo bwo mu mwuka ndetse no mu mubiri murabibona ko ahagaze neza mu byukuri tudahindiriye cyangwa se ngo tubivuge uko bitari twe turabivuga uko biri yareze benshi mu buryo bw'umwuka arera benshi mu buryo bw'umubiri kandi n'uyu munsi wa none aracyakenewe abantu baramukenera hanyuma rero si ubwa mbere tumwakiriye kuri kamera zacu nk'uko mubibona turakwakiriye umukozi w'Imana nakoze cyane hanyuma nari mvuze ngo si ubwa mbere tukwakiriye ariko hari abantu tugenda twunguka bashyashya badukurikira bakeneye kugira ngo bongere bakumve wivuga ndagira ngo banze wibwire abakunzi b'Imana irahari TV bakubonye bwa mbere nitwa Mazinda Isaac abantu umpastor yego baga bagufenda umushumba yego n'umushumba ongera ubasuhuze bumve ndabashuje mu izina rya Yesu kandi mugubwe neza cyane haleluya imana y'amahoro iguhereze umugisha hanyuma rero umushumba mbere yuko dutangira ikiganiro cyacu ndabigusabye reka manze gushyira imbere y'imana nakoze cyane data mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye kandi turaguhimbaje tugushimiye ko abanye natwe katurinda tubonye umutumirwa wacu ndakwinginze uko wamurinze mu nzira aza hano abari nako ubana natwe muri iki kiganiro reka tuyoborwe n'umwuka wera w'Imana kandi abadukurikiye nabo ubahe kumva ubahe kugira icyo bakuyemo mu izina rya Yesu kandi tubasabiye umugisha mu izina ryawe ryera tubasabye twizeye amen amakuru y'iminsi pastor ni meza mfashe Imana rwose yego nari ndimo ndavuga ngo urakuze ariko uyu munsi wa none umuntu akurebye no wagira ngo uri umusore amavuta uri kwisiga ibyo kurya uri kurya navuga ngo Uwiteka Imana arushirizeho kugenda yongera uko bwije n'uko bukeye kubera Imana ati ni ukubera Imana mu kanya hari haguye akavura ariko ntiwagatinye witabiriye ubutumire bwacu Imana iguhereze umugisha hanyuma pastor tudatinze maze iminsi ntekereza ku kintu cyitwa umuhamagaro ndimo ndabona abantu bahamagarwa benshi muri iki gihe ariko nareba abahamagawe nkanibuka n'ijambo rivuga ngo twigire ku birenge by'abatubanjirije yego kugira ngo tubashe gusohoza uwo muhamagaro ako na kandi niyongera ako bibiliya iravuga ngo twigire ku birenge by'abatubanjirije pastor umuhamagaro ni iki
umuhamagaro rero reka nge mvuge kumuhamagara mu buryo bw'umwuka ahubwo umuhamagara mu buryo bw'Imana cyane cyane mu murimo yego tutavuga umuhamagaro wa akavuga ati Imana harabitaba Imana kuba Imana yabahamagaye akavuga ati se Imana iguhamagaye ntabwo uba babyita gupfa mu Kinyarwanda yavuze ngo kanaka yitabye Imana ubwo bavuga ko umuntu aba yapfuye ariko umuhamagaro mu buryo bw'umwuka tuvuge ku muhamagaro wenda dusenga nk'abatandukanye n'imihamagaro muri iyi minsi isa nk'aho irimo ikoreka kandi abantu bakayitiranya reka mbanze mbere yo kumuhamagara mvuge umuhamagaro mbanze mvuge nk'imihamagaro nk'itatu isa nk'aho ihari kandi mu by'ukuri irasa nk'aho irimo ikora kandi igakora mu buryo butandukanye hari umuntu uhamagarwa n'Imana mu by'ukuri Imana ikaguhamagara kugira ngo ubashe gukora ibyo Imana iguhamagariye hari n'umuntu uhamagarwa na bene wabo kandi abo bene wabo bakamuhamagara bitwaje izina ry'Imana hari n'umuntu uhamagarwa n'ubutunzi kandi bwa butunzi akabamagarirwamo nanone arimo agamije kugira ngo nawe yitwaje izina ry'Imana aba bantu kuri batatu rero bakora ibintu bijya gusa ariko bitemera ngo bitameze kimwe ni ukuvuga ngo iyo umuntu umuhamagaro icyo ushatse kuvuga umuhamagaro hari ukuntu ushobora kumva ijwi ry'Imana rikuvugisha rikubwira ngo urashaka gukora iki icyo ni icya mbere noneho hari igihe utaryoheje ijwi ry'Imana noneho Imana ikabizana muri wowe ukabyiyumvamo ukiyumvamo ikintu noneho ukagikunda kuruta ibindi byose waba utanagikoze ntugire n'amahoro icyo ni ukuvuga ngo icyo gihe cyitwa iyo uri mu buryo bwo mu mwuka tukita umuhamagaro kuvuga ngo iyo utakoze icyo ngicyo wiyumvamo tuvuge iyo utaririmbye yego ntago usinzira ntago unezerwa unezerwa iyo uvuze ngo Yesu ni umugabo Yesu ni umwami rero no mu gipasti iyo utabonye uburyo gukorera umurimo w'Imana neza ukore nk'uko ukwiriye ntago unezerwa ndavuga ngo umuhamagaro ni ushobora kumva ry'Imana iguhamagara ikavuga ati mwana wanjye genda ukore ibi cyangwa se ni ikintu kikuzamo kikakuza umutekano n'amahoro kugeza igihe wije muri icyo kintu wiyumvamo ukagikora kandi ukagikora neza kandi kikubwira ko uhamagawe uri mu muhamagaro w'Imana Imana iguhamagaye iguha n'ibikoresho ugomba gukoresha ni ukuvuga ngo Imana iguhamagaye ishobora kuguhamagara ikuvanye mu byaha ikakuzana ikakugeza aho ishaka kugera ukaba intangarugero mu bandi bantu ngo umuhamagaro ni ikintu umuntu yiyumvamo ni ikintu kikubamo ni ikintu kikuzamukamo kitari gisanzwe kikakuzamukamo ukakiyumvamo ukagiharanira ukakirwanira ishyaka ndetse bakabana gufunga wanafunga ukongera ukagikora ukaba wakwiga ubusa ukagikora ukaba wasiga n'umuryango ukagenda ukagikora bivuga ngo icyo ngicyo kiba ari umuhamagaro mu buryo bw'umwuka ni umuhamagaro cyane cyane nk'uyu muhamagaro dukora twibwiye ni umuhamagaro ntabwo waryama ntiwasinzira utabikoze uba wumva nyine kuba utarimo ubikora ntabwo ubunezerewe niyo mpamvu usanga tuba tugenda tuzamuka imisozi tumanuka uri kuri YouTube uri kuri radiyo uri kuri televiziyo uri mu rusengero uri mu muhanda bivuga ngo twebwe turuhuka ari uko amagambo Imana aduhaye tuyasohoye hanze yego umuhamagaro ni ikintu umuntu yiyumvamo kimuzamukamo kandi agashigwara ukagikoze urakoze cyane umuhamagaro ni ikintu umuntu yiyumvamo kikamuzamukamo akagikora hari nakokomoje wavuze ngo n'umuhamagaye akamuha ibikoresho yego twavuze ko ari mu buryo bw'umwuka niwe tumwe tuvugana impano ibikoresho mu buryo bw'umwuka yarangiza agakora icyo uwo muhamagaro umusaba impamvu y'iki kibazo nkubajije mu bihe byashize twabonye insengero zivuka buri munsi tubona ibyumba by'amasengesho bivuka buri munsi ariko mu nyuma haza kujyaho amategeko bigomba kugenderaho bimwe byisanga bihagaze noneho ngiye kubona mbona hari abantu bamwe bahise bahagararana nabyo hari n'abandi bakomeje batabyitayeho eske ntibigaragaza neza yuko muri iyo nzira barimo hari abari barayihamagayemo impamvu y'iki kintu wavuze ngo hari n'igihe umuntu aba ari mu muhamagaro akajya muri gereza ariko yagera muri gereza agakomeza iki akomeza cya kindi yakoraga wa muhamagaro none tubonye abantu insengero
zabo zitagikwa bitewe nuko ari byo zitujuje ariko babivuyemo tubonye nabandi bakomeye ese muri uyu muhamagaro mu buryo bw'umwuka nta buryo hajya hazamo abantu babamo bari hamagaye ari nabo bashobora kuba bari kwanduza izina ry'Uwiteka Imana uko wakoma gato bakabivamo ndagira ngo none usobanuye kuri icyo kintu ese bari abantu muhamagaro wabo wari urangiye cyangwa cyari cyo giye cyo kukomeza bo navuze ku bitatu reka mbanze ku Imana iyo Imana iguhamagaye iyo Imana iguhamagaye muhamagaro wayo hari ijambo Paul yanditse avuga ngo ab'Imana yahamagaye yarabatsindishirije yego maze kubatsindishiriza ibasiba ubwiza Imana iguhamagaye ikintu cya mbere iraguhamagara yamara guhamagara irabanza ikagutsindishiriza yamara gutsindishiriza ikagusiga ubwiza noneho bwa butsinzi buri muri wowe yego ntago bwemera gutsinda ngira ngo uranyumva neza umuhamagaro uri muri gihe ntago unyemera gutsinda niyo mpamvu bambwiye ngo haraguje ibisabwa ndahatana kugize igihe ndibuje kubikorera yego niyo mpamvu bavuga ngo haraguje ibisabwa nkahatana nkaza kuri cano kugira ngo bari kutambutsa mu gihe mu Imana niyo mpamvu bavuga ngo haraguje ibisabwa kugira ngo nicare nkazamuka umusozi nkabwiriza musanze niyo mpamvu bavuga ngo haraguje ibisabwa kugira ngo nicare nkajya kuri radio niyo mpamvu ngo haraguje ibisabwa nkavuga ngo ngiye gusura kanaka ndabwije muri Imana bavuga ngo umurimo urimo ngurumanamo ntabwo nyemerera kwica no gutuza kugeza igihe ibindi mu bisore hanze Imana yamanye kubera ubutsinzi mfite ni jambo riri muri jyewe ntabwo ryimira gutsinda ari umugabo w'umutanzania mu bishopu namubwiye ko badufungiye insengero aramatse kubera iki namubwiye nti ntabwo zuje ibintu bisabwa none tumwe turagiye kugira ngo turebe ko twabikora ariko ntabwo nyoroge nta mafaranga afite numva bitari zanyorohera arambwa ngo se nyuma y'uko bamaze gufunga insengero ufite iriherwa yego numva ngo se bakantu kameze nka challenge sanga uhagara gato arambatse se kucicitse arambwa nti samane bishopu numva nzagusubiza ejo numva aramvanze nawe kandi namfite ibibazo ariko mpita nimate ngaruka mbwana kubwira namubwira iyerekwa afite n'iryarindi yego insengero zituriza ibisabwa bazihagaritse ariko ibiri muri jyewe byuje ibisabwa yego mu gukomeza kuvuga Imana mpaka rero urumva rero uvuga ngo jyewe nubwo wenda nubwo hagiye bagafunga insengero kugira ngo bazibwira ati mugire mukore ibi mukore mukore mubyuzuze hanyuma bamwe bagahita babivamo ariko nubwo izo nsengero bazifunze ariko ku ruhande rwanjye ibisabwa byari ibyaburaga byari mu nyubako yubatswe n'abantu ariko ibisabwa byuzuye muri jyewe byari birimo niyo mpamvu nanone ahangaha jyewe nkikora nyivuga kuko ibisabwa Imana yabishyizemo kandi byuzuye ibisabwa n'Imana nabifite ibisabwa nayo nabifite ariko biri muri jyewe rero kuvuga ngo umuhamagaro w'Imana abantu bahamagawe n'Imana kugeza none n'uyu munsi wa none ahangaha nubu baracyakora batitaye ku bibazo bahuye nabyo batitaye ku nsengero zabo zafunzwe batitaye ku ntambara bahuye nazo nyuma batitaye n'inzara yabariye nyuma batitaye no ku magambo bavuzwe batitaye no ku gasuzuguro babonye basuzugurwa ibyo byose bwa gutsinza Imana yabahaye ni wa muhamagaro wabo barimo naho ni gutsinzwa kuko ariko barimo ntabwo kwabemere kwicara ntabwo byemere gucogora ahubwo bashobora kuvuga cyane kuko twebwe ibisabwa muri twebwe Imana yabishyizemo ibidasabwa biri mu nyubako ariko ibisabwa twebwe biturimo rero niyo mpamvu rero uwahamagawe n'Imana ufite umuhamagaro w'Imana ntabwo ananirwa ntabwo acogora kugeza igihe cy'Imana amuhaye agisohore none mushumba tubonye ko umuhamagaro utangwa n'Imana ari nayo iba ifite ikiguhamagariye gukora ariko umunsi wa none tubona abantu batubwira ko bahamagawe bari mu muhamagaro ariko kugira ngo babone ibyo bigisha ni uko birirwa basoma ibitabo ibitabo by'amateka ibitabo amashuri teolojia ariko mu byukuri yahamagawe n'Imana kandi yamuhamagaye imuha n'ibyo agomba gukora imuha ndetse n'ibikoresho agomba gukoresha none nimba umuntu ahamagawe n'Imana gakandi akagaruka akajya kwiga teolojia cyangwa se akajya gusoma ibitabo kugira ngo abone uburyo aba muri umuhamagaro harya ubwo iby'umwuka biri guhurizwa he n'iby'umubiri aho siho dusanga abantu bari gukora ibinyuranye n'ibyo Uwiteka Imana ashaka aho ngaho nekereza ko abajya abasoma ibitabo nta makosa bafite ni ukuvuga ngo umuhamagaro Imana yaguhamagaye ni ukuvuga ngo hari ikintu bita ubwenge yego ubwenge ni ikintu umuntu avukana yego ahabwa n'Imana hakaba n'ikintu bita ubumenyi yego ubumenyi ni ikintu umuntu ajya guhaha so Imana irera guhamagara muri bwa bwenge Imana yaguhaye ikagushyiramo umuhamagaro
wabwa bwenge bwo kontrola wa muhamagaro yego noneho kugira ngo ubashe kugikujyanamo neza kwiga teoloji nubundi ndijaje mu ry'Imana wahamagariwe mugiye kumenya neza ubugiye bwa bumenye kugira ngo ugiye gukora bigende neza bo kwiga rero amashuri asanzwe n'ugo ha bumenye rero iyo uvashye ubumenyi hanyuma ugasoma nibyo bitabo wamenye ukabihuza n'ijambo ry'Imana uba wuzuye neza ku mukozi w'Imana nyakuri umuhamagaro wawe ubufite imbaraga ufite ikintu wishingikirijeho ufite ubumenyi bwo muri isi ufite n'ubumenyi bw'ubumana urumva rero uri umugabo w'umuntu wize rero kwiga teoloji no kwiga no gusoma ibitabo ni ikintu cyiza cy'ingenzi cyagifasha abantu ariko rimwe na rimwe hari abantu bamera nk'isi na ngufi nk'imfizi ngufiya bakisunga imigini aho kugira ngo wigishe ijambo ry'Imana inama y'umugabo w'umunyamerika wabayeho mu 1800 ngo yavuze amagambo rero akajya kumvuga ngo twatera mu Faransa mu 1900 yavuze ibi n'ibi n'ibi ugasanga aratanga ingero zidahuye kandi bibiri ubwa yihagije so watanga ingero ntabwo ari bibi ariko bibiri ubwa irihagije uvuze uti neme yakoze ibi n'ibi hanyuma Yesu wakora ibi n'ibi hanyuma karibu nawe akora ibi n'ibi nekereza neza ko umuntu yakumva neza uri mu domaine yawe urimo ubwira abantu kandi mu murongo wawe nabandi wabifashisha ariko cyane cyane mu muntu yifashisha ukuntu yagiye mu ndege akajya muri Amerika ukuntu yaje akagwa Dubai ugasanga hari ibintu biba bidafasha abantu ariko ibyo uvuga ndabyumva ariko uyu munsi wa none hari ikindi kintu njye nibaza ku bintu bijyanye n'umuhamaga ugasanga umuntu arimo yigisha abantu gukorera Imana ariko mu by'ukuri afasha urupapuro Pawulo yandikiye Timoteyo ibaruwa Pawulo yandikiye Timoteyo uri kuyibwira Yeremiya uri kuyibwira Pastor Ntazinda utarigize abana muntu ibaruwa Pawulo yandikiye Timoteyo kandi ibaruwa Pawulo yandikiye Abanyekorinto ibaruwa Pawulo yandikiye Abafilipi sibyo eske ko ari bo yayandikiye ntaba ndi kubibwiga njyewe nge Yeremiya w'umunyarwanda niki biri buze kumfasha kwira abaruwa ari Pawulo wayandikiye Timoteyo nkaba ntari Timoteyo ndi kubibwirwa gute nkange Yeremiya kandi ndi mu muhamagaro wanjye Imana yampaye ndi hano mu gihugu cy'u Rwanda uriya yari umwisirayeli sibyo yari umuyuda yari iki yari iki none njyewe kucyo uri kuyinsomera iraza kumfasha gute kandi atari njye yandikiwe niyo mpamvu mu kuganirira muri Imana iyo muri amasomo abiri ya ugomba gusobanurira abantu yego ukavuga uti tugiye gusoma ijambo ry'Imana cyangwa tugiye gusoma Bibiliya iyo ugiye gusoma Bibiliya uvuga uti tugiye gusoma Bibiliya ariko tugiye gusoma urwandiko rwanditswe na Pawulo yandikiye Timoteyo yego umuntu akumva ko urwandiko ugiye gusoma ari urwa Pawulo yandikiye Timoteyo rureba Timoteyo noneho icyo gihe umwigisha arareba akavuga ati se Timoteyo inama Pawulo yagiraga Timoteyo urumva iyo umuntu agiye kwigisha abantu ndaboro ubanza ukabona ati ngiye kwigisha nti yego ko ngiye kuvugana na Yeremiya Yeremiya ni muntu ki yego Yeremiya ameze ati Yeremiya umuntu akabanza akamenya uri muntu ki so ese Yeremiya ko mumaze kumenya uwo ari we ngiye kumufasha mu nyigisho ngiye kumuhereza muhaye urugero kuri ku rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo Yeremiya rwamufasha yego si ugiye rero nshobora kubwifashisha urwo rwandiko kugira ngo Yeremiya mbashe kumushyira ku murongo mwiza ukenewe nindangiza mu bwenge mvuka ukuntu Uwiteka avugana nawe yego niyo mpamvu rimwe na rimwe rero izo nyandiko tuzikoresha ntabwo tuzikoresha kuvuga ngo ni ijambo ry'Imana uvuka ku ijambo ry'Imana avugana nawe tuzikoresha nk'inzandiko zikoresha nk'inzandiko zigiye gufasha uri mu bwira tubwe nk'urugero ntabwo wava aha ngujye mu mutara urumva ngujye nubwira umuntu w'umutara umubwira ijambo uvuga ngo Imana izaha umugisha imirimo y'amaboko yawe umubwira ngo Imana izaha umugisha akazi kawe izaha umugisha muri biro ukoramo izaha umugisha inuza imodoka za abana bawe bari mu mashuri runaka izaha umugisha wo gukora mu biro izaha umugisha wowe uvuye mu nganda izaha umugisha wowe urumva ko urimo urabwiriza umuntu w'umutara kandi we n'umworozi akaba n'umuhinzi so nimubwira rero ngo Imana iramuha umugisha kuko ari muri biro biro ntayaziwe arahinga nubwo ngo Imana umugisha iraho umugisha umuntu w'umutara ngo iraho umugisha akazi kiwe kandi we n'umuhinzi ntabwo bimufasha ariko umunyamutari mutwari ijambo rivuga ngo Imana izaha umugisha imbuto zikomoka mu nda yawe Imana izaha umugisha kuruka ku mikumbi yawe Imana izaha umugisha kuruka ku inka zawe Imana izaha umugisha n'imirima yawe ukavuga ngo haleluya niyo mutara itayishyiriza cyane wagivuga n'umunyamutara umenye neza domaine akora n'icyo akora kugira rero ugera umutwaye muri iyo nzira azafashwa
Niyo mpamvu rero iyo tugiye ijambo ry'Imana tukifasha inzandiko zaba ari abantu batuma tukavugana bati tunabande tuzifasha twabanje kumenya ngo wabandi kumenya ngo ngiye kuganira nandi ko ngiye mu Mutara hari bantu ki ko ngiye Nyamirambo hari bantu ki ko ngiye Gikagugu hari bantu ki ese ko ngiye muri Tanzania hari bantu ki so iyo umaze kumenya ugiye kubwiriza rero utegurira ijambo ryanye n'abantu kugira ngo ba bantu ubagarure muri Kristo Yesu ariko wabashe kwifashisha inzandiko mu tuvuga urakoze cyane kudusobanurira abantu bazajya muri comment bazatubwira nabo uko babyumva uyu munsi wa none twasohoye mu bihe Paulo yahanuye abaritse gato tarabarakana gushubije yego mbarati abahamagawe n'Imana twabamagawe n'Imana bazabatandukanya bati ati tubona abagwa bafata amato bagata barangira aho ngaho nako kagashubije karakantu mbona bwe ngo abantu bahamagawe n'Imana yego harabahamagawe na bene wabo hari nabahamagawe n'amafaranga yego buriya mu nzu y'Imana kugenda mu pastor iyo turi mu nzu y'Imana tubona mu byinshi shokwani pastor nkabona yuko mfashe muri umuntu wanjye nkamuzamura akicara hano hantu nawe byamugira umumaro icyo gihe rero ushobora guhamagarwa na mukuru wawe ariko atari Imana guhamagaye icyo gihe rero rwose barufunga kubera ko hari rutujuje uraza kugwa ku mukuru wawe hawe guhamagare hapfuye n'ahari icyo gihe ubivamo hari n'uhamagarwa n'amafaranga cyagiye amafaranga ashaka musina yaburamo rwose yarareka ariko uhamagawe n'Imana imvura yagwa imvura itagwa amafaranga y'abahari yabatanahari wamurakoye Imana kugeza kuko icyo afite Imana amuhaye ntabwo agituzana atagikoresheje niyo mpamvu rero ubona twibwe rukwita rwahingama rukwita rikagurama ubwanwa tukabura amafaranga kuko ushobora kugira ngo uhaye n'ubwo ndagiye ubwo agitari mwinshi haleluya amen ariko ushobora gusaba umukozi w'Imana afite Bibiliya yazengurutse n'amazi kunywa yayabuze ariko ntatuza ikimurimo Imana amuhaye atakibwiye baba niko rero abakozi Imana bamera rero yego muri rusange ibiri mu Imana ntabwo birangira uyu munsi wa none turi mu bihe byahanuwe hano muri Timoteyo wa mbere igice cyaho cya kane cya mbere umurongo wa kane bambe Timoteyo wa mbere igice cya kane umurongo wa mbere haravuga ngo ariko umwuka avuga yeruye ati mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa bite ku myuka iyobye n'inyigisho z'abadayimoni bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'iz'ubushye babuza kurongorana baziririza babuza kurongorana baziririza ibyo kurya Imana yaremye kugira ngo abizera bakamenya ukuri babirye bashima ndagira ngo tuganire kuri twifashishije aka kantu tubonye ko umwuka avuga yeruye avuga ko mu bihe bizaza hazaza abigisha b'ibinyoma bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo uyu munsi wa none turabona abigisha bashaka kutwereka Imana kubera ko aciye mu bantu bakikubita hasi turabona n'abandi bari kujya gucisha imbaraga tutazi ngo n'iz'imyuka mibi cyangwa n'iz'Imana icyo tuzi nuko bazizana mu mavuta bakigana babandi bakabigana uretse ko sinshidikanya watubwiye ngo y'Imana iguhamagaye iguhereza ibikoresho bisore ngo nta handi ho kujya kubicisha hahari sibyo ariko uyu munsi turi kubona bigisha bari kujya gucisha izindi mbaraga ndetse bakazicisha mu buryo bw'amavuta kugira ngo naca mu bantu bakikubita hasi bavuge ngo niwe ufite Imana ariko nanone tukabona abandi bahamagawe n'Imana bakora ibitangaza ariko babanje kuba imbere y'Imana cyane yego ese kuki Imana itari gushyigikira bariya abantu bahamagawe n'Imana bayisenga by'ukuri natwe tubona ariko tukaba tubona bari gucisha izo mbaraga Bibiliya yavuze hano aribo bafite power nibo bafite icyo nakwita future
bafite ejo hazaza heza mu buryo bw'umubiri ariko mu mwuka barapfuye. Ese kuki Yesu atihutira kurengera baba ndi yahamagaye ko nubundi twamye tubona ko imbaraga z'Imana zihora ziharanira kugira ngo abari zo zijya mbere uyu munsi wa none zikaba zarasigaye inyuma cyane byatewe n'iki kandi Imana yarakunze kugaragara nk'irwanikanisha bo ntabwo aho ntabwo tuzakumvikanaho neza ntabwo imbaraga z'Imana zasigaye inyuma imbaraga z'Imana ziracyayoboye ziracyari imbere yego ahubwo uzakurikirana urebe umuntu ubeshya yego umuntu ubeshya inyuma kirihuta cyane kandi umuntu aganyije ko azi ko atari bwumvikane rero iyo umuntu abeshya ashyiremo imbaraga nyinshi yego agerageza kubeshya akora amayeri menshi noneho kubera ko yashakuje agatera induru hari igihe yumvikana cyane kubera ko yashyize imbaraga zo kubeshya ariko kuri kurakomeza ukavuga kumeza kukagenda ukagera ku ntego yako nuko ngo reka nkore nkurugero wambwiye ngo abahantu aba bakora ibitangaza cyangwa se abahantu z'ibinyuma cyangwa se wenda abaza babeshya buriya bantu nabo ngiye ngo kuvuga ngo daimoni avamo mu izina rya Yesu nta mu daimoni uvana mundi yego kubera ko ntabwo abibwitera ubwo amwitirwa n'undi bwana yego ibwo amibwitebwe bugiye gucaho mu kabiri rero ntabwo daimoni akura mundi ahubwo daimoni asaba mugenzi we akambwira ati utuje gatoya dukora akazi cyagire atuje kugira ngo urakize ariko daimoni avamo mu izina rya Yesu noneho bari abantu ubona rero basengera bakikubita hasi iyo umwuka w'Imana amanutse akamanukira hano hantu byanga byakunda ufite daimoni araranuka yagera nuko akwitikura hasi ibyo ni ibintu bisanzwe noneho abantu rero bajya gucisha hari ikintu bita kinimacu mu giswahili ntabwo kugira rwanze ukuntu bakita kinimacu vinimacu ni abantu bakora ibintu bisa nk'aho hari feye bakoresha nka feye rero vinimacu rero kuvuga ngo ni imbaraga z'abadayimoni umuntu agenda agafata yaza nk'ahantu akazikubita hano yego wabonye neza noneho yazi kubitangaza kubera ko yamaze kubavanamo ubumana yamaze gusa nk'ubayobya yamaze gufata nabwo ngo ibyo kwigisha umuntu ubanza ukamenya uwo ari we rero we arabanza akabavanamo abo muri bo akabashyiramo icyo ashaka ko mubake ndavuga wa muntu ugiye kubayobya akakuvanamo ubumuntu akakuvanamo ubumana akagushyiramo ibyo ashaka yamaze gushyiramo ibyo ashaka rero no gukoresha ya feye twavugaga arayikoresha rero iriya kinimacu bavuga cyangwa se hari ikintu bita amazinga mu giswahili ni ikintu ni ibintu biza bikabureka nk'uko biriko bikoreka ariko atari byo ni prank noneho araza akakubitamo kiriya kintu cya feye aricyo vinimacu cyangwa se amazinga wumwe yakigukubitamo ukabona ikimwe kirahagurutse kandi kidahari yego wabonye neza akajya gukubitamo ukajya kubona umuntu ukurugusubiyemo kari ko aracize kari kudahari kuvuga ngo yamaze yabavanyemo ubumana abavanamo umuntu abashyira mu ibye abakubitamo feyi buri wese murabona ko ari byo kandi atari byo mu by'ukuri muri kubona ibintu bidahari noneho ikizakubwira uwo muntu rero ko atari byo abantu mu bantu baturanye ntabwo wigira wumva umuntu ushima imana ko yakize abashima nabavuye mu ruhengeri abashima nabavuye za uganda ugase ko hadashima abantu batuye hano za gisozi hafi duturanye bigenda bite uwo muntu abakoresha ikintu bita amazinga wowe aricyo bita ngira ngo ifi wavugaga ni ukuvuga ngo ikizaguriza uwo muntu rero abashima imana ko bakize indwara abashima imana ko bakize kanseri bagaki amaguru bakavuga mu tugari ni abantu bavuye hanze y'igihugu ni abantu baturutse kure kuko hari akantu uvuze nanjye mpita numva niko arabanza akabakuramo ubumuntu ari no tubwira abantu ngo bitonde kuko bazakubwira ngo Yesu arahari ariko ntuzapfe kujyayo mu minsi ya nyuma noneho uzabona ni umuntu wamaze kujyayo wamaze kubayoboka ntabwo avayo ahubwo aharanira guhamagara abandi bantu kandi atari kubereka ikintu kizima ntabwo avayo yaba yarabonye apfa kugerayo gusa kuko ubwenge baba barabutse nawe wundi utuye hafi yaho ngo basengera nawe ntabwo avayo kubera iki kandi ikigutangaza dore ngiki nakubwiye ngo ushima imana ni wavuye uganda navuye uganda nza n'ikimuga narahabuze navuye uganda ndikiragi none ubu ndavuye ariko umuturanyi wawe hafi nta ushima imana nta nurakira ukibaza rwose we yamana asenga ikiza abavuye uganda igakiza abavuye tanzania n'abavuye mu ruhengeri n'abavuye ku rusumo abari kigali bakiri ntibakire aho niho hari akabazo noneho ugasanga uwo muntu ukiza kubwira bene uwo muntu rero ni uko hafi yiwe
n'abantu bahabonera umugisha kandi yose avuze ngo ayo kuzuka afite mugire mu Heri Yerusalemu ni Yudaya mubone kugira kumera yise mugire rero hatabandi gukira abaturanyi babo hatabandi gukira bari hirya yawo zambara ukusha ndagwa rizima agarizima kugira ngo imbaraga zima zigaragare nuko wa muturanyi ufite daimoni ribaza rikamuvamo yego wa murwaro hari hirya kwa gwa magati pasera murwaro hari kumusengera gakira umuntu akaje kuti ndashima imana mu hano hepfo n'ubise musengaza ndasenga nari ngumba ndabyara imana yamucyubaye hari umuntu twaganire mu minsi yashize uyoboye numwuka w'Imana Imana iguha umugisha aravuga ati ngiye kuvura urusengero rwazi impande yanjye tujya kuryama neza bugacya twese tubyamye ducuranye no gusenga ntitugisenga ngo bikunde ni ukuvuga ngo rarabanza akabateramo imyuka mibi kuko agakiza ni inkuru nziza y'amahoro kandi isandugu y'Imana izana amahoro abo nakurogoye yego umuntu ashobora kuza kubwira ngo uri umuntu uri muzi yego ntazi naho turutse yego kuva wabaho ushobora kutaranywa n'icyacyamata yego kuvuga ko tukabutararya n'umuciri yego kawujyana n'ukuri no hehe n'urugero rwacu yego ntuzi no gusoma yego ntuzi no kwandika yewe ni kinyarwanda ukivuga nabi nabi ariko wagira ari waza yambara gashati keza imana ishobora byose kabwo ngo imana iguhaye visa yego mu kwezi kumura wagiye muri Amerika uraba wagiye so kibaza umuntu havuye ukibaza n'uwari we yego imana yabikora ariko uwo muntu ubwiye ngo imuhaye visa kuko yaje akajya muri bera kwa gashati agatibiza ugitubona ko kuri visa ariko hari ibintu ubwo azategeza no ya visa ikazabura erega hari ibintu imana itakora ariko ugende ntabwo imana yagufata ngo ikujyane uje kuyobora banke utarize ntabwo imana yaguhereza mashine yaguhereza ordinateur ngo sohora ibaruwa se utarize niba gutwara muri banki kujya ntabwo bishoboka ariko imana yahubwo imana rwati imbonye imana aho kujya muvuga utyo wanguti ubundi utuye he ati ni umutara ubonye imana iguhinga iguhinga uyu wa kijya uyu wabugikoze neza nyigira ubahanana nabi wanguti se utuye he ati ni muri hege mbonye imana iguhinga imirimo y'ibirayi uwo muntu bigagaragara neza ko yaguhanuye. Okay, urakoze cyane. Umwanya n'uri kutubana mutoya ariko tuzasubira tugana ku musozo w'iki kiganiro cyacu. Umuhamagaro w'umuntu urangira ryari? Umuhamagaro w'umuntu ntabwo urangira nawe yatabarutse. Yego. None uyu munsi ko mbona abantu bavuga bati ngewe umuhamagaro wanjye wararangiye kuko kera sine nemerewe kugira ibindi bintu nkora none uyu munsi narabohowe uyu munsi rwose bo hari umupasiteri wigeze kubwira mugenzi we ng'Imana iravuze ngo dukore amasengesho twigirize ubusa tutarya tutanywa undi mupasiteri ati ngewe Imana yambwiye ko ntazongera kwiyiriza ubusa ngomba kuzaza nanyoye amata nkaza nari unda tukazibeshya ntuzakandagira muri aya masengero bajya impaka sibyo ese birashoboka ko igihe cyagera Imana ikabwira umuntu ngo n'amasengesho wakoraga yahagarike nivuga butumwa wakoraga rihagarike birarangiye atari yapfa oya genekereza ko umuhamagaro urangira kunyirawo atabarutse Imana ibucuye urakoze cyane point entre icyo ngicyo nicyo gisubizo umuhamagaro w'umuntu urangira ari uko umuntu yapfuye naho ibindi byose nukunanirwa nugukomwa mu nkokora nukubivamo ariko mu byukuri umuntu Imana yahamagaye umuhamagaro urangira ari uko yatabarutse urakoze ku kiganiro cyiza uduhaye ubutaha tuzaganira ku gice cyabo cya kabiri Imana y'amahoro iguhereza umugisha reka ngusabe usabire umugisha abantu babe badukurikiye Mana yacu mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo ndagushimiye ku kiganiro tugiranye reka ngusabe kugira ngo bacyumve uko kiri bacyumve neza kibafashe n'abantu bari mu hamagara wabo hagararemo neza n'abandi bagenda bakwitiramo n'ibindi bazo byinshi bigatuma bumva baranirwa batezuka Imana yabika imbaraga mu izina rya Yesu Nazareti kandi n'abandi bose babikeneye kugira ngo tubafashe nabo bajye batuvugisha kugira ngo tubashe kubukira ndabasengera bose kugira ngo imbaraga z'Imana n'ubutware bwa Yesu Kristo bubafashe barebe bakomeze waba uri pastor wari uvuga ubutumwa wari umuhanuzi waba icyo uri cyose wari umuririmbyi Imana ikomeze kumva amagaro kandi kugire neza rero ndabasengiye mwese basaba imbaraga z'Imana basaba amavuta basaba gukomera basaba gutsinda mu izina rya Yesu Nazareti amen urakoze cyane umuntu yakwifuza gusengana nawe yakwifuza kukugisha inama nyemerera utambutse nimero ya telefone unyeneye mu byukuri ni ikintu cyoroshye kandi nanjye ndi umuntu woroheje kumbona
ariko kuko ni umukozi w'Imana nakomeye nge na data turumwe so rero ufate kumbona nimirongo ni 0 7 8 73 14 36 iyo wayimpamagaraho cyangwa ukareka kuri WhatsApp hanyuma ngira n'indi nanone wahamagaraho ya 0 7 9 3 27 5 63 urakoze cyane Imana iguhereza umugisha.